kusmero dinyine ni umuhungu mukuru ni umusaza kuko muri industry yacu yakagambane y'uburyarya y'ububuga y'ububobo y'ishari kugira ngo umare imyaka icumi uhuri umusaza uwanguriwe kusmero di umare iyo myaka icumi muri industry muri iyo industry y'agahinda y'ibibazo ukagera amakinga ya uburi umutama uburi inararibonye hano hakora uburambe gusa ntago abakora uburambe ubundi amateka atavuga ngo cyangwa atavuga ngo ubwaryo nk'itsinda ntago ari ibintu byo guhugukira ni ibintu byo gutegurwa ni ibintu byo kuganirwaho kuko ibintu byayo ni amateka ntago ari ibintu byo gukiniraho hanyuma wenda wakoranye gato nk'uko nabikubwiye reka tuvuge tubishyire muri buno buryo turi abahungu tugomba gukora uko dushoboye abusanza y'umuvandimwe cyangwa se dusigasira ibigwi ni tukazibicyuho ariko kuri tavugengeho reka ibikorwa Alright. Reka twizere ko mumeze neza cyane abakunzi ba Jaras Official aka kanya nk'uko mubikubibona ni kumwe na Double G's ndetse na Godson Francis amakuru poa meze neza safi safi aje gushyigikira umuhungu wa muzika originari iyo Bruce Melody akoze igitaramo nk'iki nk'umuntu mwakoranye umuntu agukoreye amakorasi atandukanye uba wumva ari nk'iki kikuri ku mutima umutima wanjye yego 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 ndishimye byatari biranshimishije kuba umuhanzi w'umunyarwanda ubwabyo ashobora gukora konseri muri arena nka gutya akayipfundikira Melody ni umusaza kabisa ariko ibi ngibi ubona yakoze ntabwo ari ibintu biza gutyo tu ibi ngibi biva mu cyuya kuko muri iyi cyuya ubize ntabwo gishobora gupfa ubusa Melody rero yabana yarabiharaniye ni umukozi kugira ngo urabizi ko bamwita munyakazi ibi bintu yarabikwiye kabisa ya natwe kandi nicyo kintu twifuza twese kuba twagera kuri runo rwego tukanarenzaho ya aha umwana wo mu gace kamwe Kanombe nabyo reka mbikomozeho nabyo hari icyo bivuze uko mwabitangiye byaragaragaraga ugikunda kuvuga uti twatangiye batwita abasagihobe kuzuza arena ariko nk'uko avuga ati natangiye no kurira indege ubu ngubu ndayurira nkagenda nkagaruka cyane ariko haso iyo haso mwanyuzemo na mariko Fireman comment ni ikintu cya mbere buriya just believe in yourself yo believing in yourself ukaba ukora cyane hard working hanyuma kandi ugakora ibyo wagombaga gukora ukumva nta kabuza success uba ugomba kuyigera gusa nyine naburiya nta success itagira sacrifice habamo ubwitange kwihangana ibicantege byinshi so rero ibi ngibi ikintu binyeretse ndibuka dutangira ngira ngo Melody twese turamuzi noneho ni n'umuhungu twanakoranye muri hood imwe ntabwo byari byoroshye ariko kubera ko yabilivingaga in himself yavugaga ati anytime time will tell igihe kizabivuga tu urabona ko yari afite intumbero yari afite inzozi afite n'umuhate urumva navuga ngo kuri nayo imyitwarire ukuntu yagiye abyitwaramo ibyicane bye byagiye bimuca intege uburyo yagiye ahangana nabyo mbese urugendo rwe kwihangana kurara amajoro imvura igwa ku zuba rya tari nibyo byamugize strong nibyo byagiye biramukomeza atangira noneho no gukora ibirenze yambuka imipaka tubona Melody abaye wundi
ariko akaba ari numupeti ufite tag ufite ijwi ufite impano ijwi rya danja ririmba nk'amashitani ngira ngo live ze azakanza abantu no mu kuzamuka kwe arabiharanira none arahatiriza ashyiramo imbaraga gerageza kurema cloud nziza abo bakorana abafatanya ibikorwa entourage agerageza gushaka abantu ba nyabo bari focused bafite gahunda imwe nawe mbese bose bafite inyota yo gukora ibyo ngibyo nibyo byagiye bimushyira ku rundi rwego so rero nawe amaze kwibona gutyo nibwo yavuze ati wenda ibi bintu ngomba noneho kubigira ibindi bindi kuko ntabwo bigomba kurangira gutya ibyo rero nibyo byamugize uyu munsi uko turi kumubona ariko ni nabyo bivuyemo uyu musaruro wo gupfundikira arena ni ibintu bitoroshye ntabwo ari abasani bangahe babikora hano I Kigali mu Rwanda aka kanya wicaranye na Daboji wicaranye na Daboji ni byiza azaza Tuff Gang azaza Stone Church azaza Yitsinda ni yeyo ukurikije mbese ikize uhabanyarwanda bigaragara ko isa n'isamusha kugikira umukora azaza Tuff Gang ni hehe azaza Stone Church azaza Yitsinda muri rusange ntahaga nayo ikintu nakubwira aho ngaho reka tubivuge muri iyi slang twebwe turi abahungu uri kumva kandi turahari umuvandimwe yatuvuyemo rest in peace Jay ariko nagira ngo nkubwire ngo turamutse ducitse intege cyangwa se tukabikerensa yaba ari failure yatari ikomeye cyane mu buzima so rero ntekereza ko ubu ngubu aribwo dukwiye kubishyiramo imbaraga no kubikora kubita kurenza uko twigeze tubikora kuva na mbere mu rwego rwo kumuhesha icyubahiro no kugira ngo mbese ahari nawe avuga ati abahungu byibuze bansigariyeho kubera ko turamutse ducitse intege twaba tumuraburije umusaza ngira ngo ingero zirahari zifatika ngira ngo n'umusaza abasaza bajya kutubohora bajya kubohora igihugu muribuka ko hari abasigaye ariko iyo bataza gushyiramo imbaraga byibuze ngo uyu munsi tube tumeze gutya bari kuba baraburije babandi bahasize ubuzima so ngira ngo itanga rya Rwigema nyagasana mwishimire ryatumye umusaza avuga ati ibi bintu kubwiza impamvu ngomba kubikora ku kiguzi icyo ari cyo cyose byasaba yewe n'ubuzima bwanjye kandi uwo muhate izo mbaraga ibyo byiyumviro ko kwizera ko bishoboka no kwiyizereramo hamwe n'abasangirangendo be byatumye koko insinzi bayigeraho baratubohora tuva mu mwanda uyu munsi turi musaza ngubu isi yose irirahira u Rwanda reka nsoreze kuri iki ngiki ufite hanze indirimbo yitwa ibiganza korasi yayo yakomfuzinze abantu wenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi abaraperi muririmba byinshi ariko uravuga uti ibyo biganza baduteruza ni nabyo batwicisha mesaje iri behayindi y'ibiganza ahanini ni iye faya ni ubuzima wanyuzemo cyangwa ni ibindi bintu ni ubuzima bw'abantu bw'isi n'abantu muri rusange aho ngaho mvuga gutyo icyo nashaka kuvuga urabona mu Rwanda yenda n'ahandi hameze nk'aho niho hantu honyine abantu usanga bari kukuvuga nabi bari kuvuga turi arakaburira imirengero arakazigirizwa arakakubwa n'umuruho umva bari kugucira karurute ntawe ugucira karurute ariko wabagwaho ukumva bahise bakubwira ngo yee ngo uzi ko utazapfa vuba ngo yee usanga ngo twe turi kukuvuga ngo none ngo uyise wahinguka ngo turagukunda uri kumva iyo bari kukubona baragusimbiza ariko wagenda bakumva ati bakica so rero ni muri ubwo buryo nari ndi kugira ngo nereke abantu n'abarabura ibintu byarahindutse uyu munsi ariko na korona yabigizemo uruhare rukomeye cyane abantu babaye ba nyamwigendaho so rero navuga ngo nari ndi kugerageza kuvuga isi n'abantu muri rusange ko ifo fere atansiyo uyu munsi guhitamo inshuti biragoye ariko abantu burya n'izo mbaraga
sabagambanye babaye benshi arizo mbaraga wenda dusoza bavuga ikizere kirahari turi abahungu reka nsoreze kuri iki ngiki n'ubundi abantu bari kwibaza follow up ku bijyanye n'ikibazo wari ufite ese hari igishya cyangwa bimeze bite urumva n'umufana wawe bavuga ati se umusaza byararangiye ya birimo birarangira tu musibone ejo ejo bundi bizaba byarangiye imana izabidufashemo kandi ndimo ndabategurira album hamwe n'umuhungu wanjye admin kuva muri Homies Music iyi mu kamisiri ebana tuzabakocora papa ngira ngo musaza kemoterapi kemozera yadukubise kemoterapi turacanganyikirwa ewana nanjye ndavuga ati ngomba kuba iyi mu kamisiri nagira ngo nkubwire ko bita kapiro nawe ari gukora iyo bita NI2 naguhaye imbaraga pati tu iyi mu kamisiri ya so rero urumva ibyo bintu bwabyo kemoterapi urumva ibintu iri gukora ngira ngo uyu munsi nta munyarwanda utazi when we talk about hip hop we talk about kemoterapi urumva so rero turagira ngo natwe du pushing no mite nkuhereza iyi mu kamisiri musaza nawe cyagukubitira iyo NI2 n'abandi bavandimwe nabo dusunike twongere dufate hip hop tubongere tuyishyire ku rundi rwego imana izabidufashemo ya mana sinzi niba utaduhasita n'akadusuhuza database umeze fresh narimo mbaza umuhungu ni kubabona mwicaranye umuntu ahita areba ishusho ya Tuff Gang ishusho ya Stone Church akibaza ati hari ahazaza ahandi ha Tuff Gang hari ubuzima bundi dushobora kubona bw'abahungu nk'itsinda mbese nubwo baba wenda harajemo ibyo bizaza Green akagenda Jay akatuvamo hari ikindi cyizere Damoji hari ibintu umuntu atahita afata agacira urubanza cyangwa avugeho mu mwanya uyu n'uyu cyangwa uriya ugiye kuvuga Tuff Gang cyangwa amateka yayo ni ikintu gitandukanye n'ibintu bitoya uhita ubona ngo ufate umbarire ikibazo mpite nkigusubiza gutya ngo Tuff Gang ntazaza hayo ni ahangaha kuko n'ahashize hayo uko hari hameze na ubundi amateka ya Tuff Gang cyangwa Tuff Gang ubwaryo nk'itsinda ntabwo ari ibintu byo guhugukira ni ibintu byo gutegurwa ni ibintu byo kuganirwaho kuko ibintu byayo ni amateka ntabwo ari ibintu byo gukiniraho hanyuma wenda wakoranye gato nk'uko nabikubwiye reka tuvuge tubishyire muri buno buryo turi abahungu tugomba gukora uko dushoboye abusanza y'umuvandimwe cyangwa se dusigasira ibigwi ni tukazibicyuho tuzibicyuho ariko kuri Tuff Gang ho reka ibikorwa bizavuga hanyuma mwakoranye indirimbo ya gospel ni hip hop ariko iri kandi gospel iri kuri album ya Double G ni ubuzima mwanyuranyemo cyangwa wenda ni uko wenda mwari mugeze igihe cyo gukizwa rimwe sinzi guhurira mu ndirimbo ya gospel kwa Fireman na Double G's hari ikindi hari n'imining bifite bo ubundi twebwe iyo twandika cyangwa iyo turirimba ntabwo twirebaho cyane tureba majorite ese majorite ni iki kintu iriho ni iki kintu iri kuviva ni uruhare rwacu muri sosiyete kugerageza kuba umusemburo w'impinduka nziza biriya nabyo ni bimwe muri hari ibiba bituriho hari ibiba biri ku bantu benshi mbese tureba ni iki kiri bufate abantu benshi kwa ntabwo ari ukuvuga ngo turirimba ngo turusitore ngo ni ibintu byacu oya ni iki kintu kiri bufate abantu benshi majorite kuko buriya abantu nibo dukorera uramutse wikorera wakwiririmba uke ariko tugerageza kuririmba ikintu cyatuma tugira mbese uruhare rwacu ni uruhe mu kuba umusemburo w'impinduka nziza mu iterambere ry'igihugu mu kugana n'imbaraga mu bantu no kwibutsa abantu ko rurema bintu Yehova
ariwe ugenga ariwe upanga ariwe ushobora byose kwa yeah okay anyuma tapoji dusore zanga 10 years of Bruce Melody muri muzika ni yo shot iki kuri wowe nka Bordeaux nk'umuntu waje kumufasha wa performance isomo cyangwa comment ya Dabogi ngamukuru we nubundi nk'umusaza muri game your comments kuri event nk'iyi gitaramo cy'abanyarwanda jana ku ijana comment yawe imyaka 10 muri game nubuga ngo Bruce Melody nyine ni umuhungu mukuru ni umusaza kuko muri industry yacu yakagambane y'uburyarya y'ububuga y'ububobo y'ishari kugira ngo umare imyaka 10 uhuri umusaza uwa ngo Bruce Melody umare iyo myaka 10 muri industry y'agahinda y'ibibazo ukagera amakinga ya uburi umutama uburi inararibonye hano hakora uburambe gusa ntago hari abakora uburambe amasaha asante rero urakoze cyane respect Yeah, I'm gonna send that.